ndiyumva neza ni byiza ni experience nziza n'abantu tudakoranye bwa mbere. Ni gute umuntu akwiye gukoresha social media cyane muri iki gihe ubona aho umuntu yifata agatuka undi akamubwira nabi nawe urazikoresha umunsi ku munsi ubona ibyiza n'ibibi. Ni gute umuntu akwiye kubakoresha imbuga nkoranyambaga se? Ni ukuzikoresha twubaka na sosiyete ndavuga Nyarwanda kuko ahandi nabo bazi ibyabo. Aha nta pressure, icyo nzi cyo ni uko ibikorwa byo birahari byinshi ariko tu Baretse kwakira umuhanzikazi mushya Zuba Ray. Ni izihe mpanuro wamuhaye nk'umukobwa aje mu kibuga wanyuzemo wahuriyemo incenzi nyinshi ubasha kuzirenga? Ni nk'izihe mpanuro ebyiri eshanu eshatu wamwumva uti ugomba kubakira? Ntazo ndamuha. Yesu twakiriye Butera Knowless arimo arerekeza muri Amerika afite igitaramo ku itariki 10 yatumiwe n'umuryango Global Living Street. Butera Knowless uriyumvutse nyuma yo kugiye gukora igitaramo muri Amerika, ese ubundi iyi famiye cyangwa se wanateganya igitaramo Globe mwamenyanye gute? Ndiyumva neza ni byiza ni experience nziza n'abantu tudakoranye bwa mbere ariko ni ubwa mbere tugiye gukorana hariya. Ni abantu bafite intego nziza, nishimiye kuba ndiyo, nishimiye n'ikizaba kigiye kuhabera ariko by'umwihariko ni umuryango munini kuri kariyeri gusangiza impano cyangwa se ibyo nkora abazaba bahari cyane ko benshi ari abanyamahanga. Bijyanye se n'imyiteguro urijyanye, hari abacuranzi ufite, hari abaririmbyi ufite, umufana uri muri Amerika uri muri Colorado yitega iki? Hari abo tujyanye ariko hari n'abo tuzasangayo. Ubwo rero urumva timu yuzuye kugira ngo dukore performance twateguye gukora. Hari benshi babonye Globo ikimara kubitangaza baribaza bati ese buriya ibiganiro bifashe ibyumweru bibiri, bifashe ukwezi, ni ibiganiro twavuga ko byafashe igikinga kugira ngo wemeze kugomba kugenda? Ntabwo ari ibiganiro bigoye, ntabwo ari ibintu bisaba igihe kinini. Iyo abantu mwakoranye musanzwe mukorana ni ibintu byihuta kandi byoroshye. Mwakoranye cyane no mu bitaramo bya Tour du Rwanda, bijyanye se n'uwe mwihariko bafite bijyanye no guteza imbere umuhanzi, cyane ko niyo usomye kuri website yabona ko bagamije kugaragaza ko umuhanzi w'umunyafurika nawe ari aho yavuye agera. Icyambere ni ibingibi, icyambere ni ubuntu kuba dushobora kugenda hariya, ni akazi mu kazi ngiye ubona umwihariko wa mbere ntabwo ari nta kazi tu. Icyo ni icya mbere. Ikindi bari interested mu gukomeza gufasha abahanzi, abajene, urubyiruko, haba mu Rwanda, cyane cyane mu Rwanda no muri Uganda, mu bikorwa bitandukanye ntabwo ari iby'ubuhanzi gusa, no gufasha mu buryo bw'ibifatika. So hari kwa meme ikintu bafasha cyangwa se hari itafari bongera, haba ku rubyiruko rwa Afurika by'umwihariko muri ibyo bihugu bibiri, icyacu ndetse n'Ubugande ndetse no mu Ngiye ariko mu gihe abantu baniteze indi album meza ari kugana ku musozo w'umwaka, kugana ku musozo, twavuga ko kimwe mu byo abantu ubahishiye ari uko mu mezi atatu ari imbere tuzabona album nishya? Nta pressure, icyo nzi cyo ni uko ibikorwa byo birahari byinshi ariko tu nta pressure ngenderaho, bacaga kugira ngo abantu bumva ikintu kwanza ngiye nakunze na numvise ko ari cyo kigomba gushyirwa hanze. Ariko byanze bikunze muri ano mezi atatu ngira ngo asigaye cyangwa se abiri n'iyi minsi yinde mu bwa cumi hari bizaza. Baretse kwakira umuhanzikazi mushya Zuba Ray. Ni izihe mpanuro wamuhaye nk'umukobwa aje mu kibuga wanyuzemo wahuriyemo incenzi nyinshi ubasha kuzirenga? Ni nk'izihe mpanuro ebyiri eshanu eshatu wamwumva uti ugomba kubakira? Ntazo ndamuha. Ni muri aho kuri oya n'ubundi twarahuye ariko burya urareka umuntu akabanza akatuza akabanza kwanza akinjira mbere yo gutangira kumupakiramo ndirimba relax hanyuma gahoro nuko avuga sasa urabona ko bigenda gutya, icyo wumva wamurusha wamusangiza noneho ugatangira kukibwira umuntu ariko ntabwo umuntu ahita azivuga ubwo rero. Tugana ku musozo, ni gute umuntu akwiye gukoresha social media cyane muri iki gihe ubona aho umuntu yifata agatuka undi akamubwira nabi nawe urazikoresha umunsi ku munsi ubona ibyiza n'ibibi? Ni gute umuntu akwiye kubakoresha imbuga nkoranyambaga se? Ni ukuzikoresha twubaka na sosiyete ndavuga Nyarwanda kuko ahandi nabo bazi ibyabo. Hari byinshi byiza zizana ariko hari n'ibindi byinshi bibi
bizana biturutse kuba dushaka kwigana hariya byanze gukina gusa nanjye ibyo ariko mu kwibuka yuko isi turi abagenzi mu kugerageza kubaho koroherana tugasiga inkuru nziza imusozi kuko ibyo cyane cyane noneho ibintu byo kuri murandasi biragukurikirana niyo waba utakiriye nibaza ko twese dushaka kwibukirwa rero ku bintu byiza kurusha amatiku kwangizanya gusebanya gutukana kutiha agaciro ni ibintu nk'ibyo ntabwo ari umurage ababyeyi bacu bakwifuza kubona turi hagari wo mu rugo nta nubwo ariwo igihugu cyacu gishaka njye muri amerika uri kumwe n'umutware munakitaga ko hari indirimbo mushobora gukorerayo byaze bikunze ariko bitanabaye ibikorwa byo bigomba kuhaba ariko birashoboka twakita nk'indirimbo ziyo cyangwa birashoboka cyane utera turasoje ariko hari umufandi ukurikiye muri Colorado ukeneye mesaje ndabatumiye bose abahari ubusobanuro burambuye ku yandi bakumvire ndabishyira kuri social media yanjye by'umwihariko uzange kuri Instagram cyangwa ari gukoresha Twitter cyangwa se n'ahandi ndabaha ubusobanuro ku bazaba babishoboye badusanga tugatarama twishima ibintu bikaryoha wakoze cyane kuri uyu mwanya wa Inyarwanda urakoze cyane